yari mwiza mukarukundo yari mwiza mukarukundo umusore ndabarenze we umusore ndabarenze we yabonye mukarukundo aramiraramiraza we yari mwiza mukarukundo yari mwiza mukarukundo radio ishingiro ijwi rya rubanda muri rubanda abantu baradaga basanga mfite umugore mwiza bati wabisata umugore mwiza gute kandi tuzi ko haraba reba badafite umugore usa n'uwawe nyine nkabagura ndi kugira ngo bibasobanurire bya ntwaro mwanya ariko umugore wawe yari mwiza cyane cyewe kugeza gute ndavuga gusa ku mugore nge abantu bose bapfa kureba bati ni umugore w'umumye utareba ariko ibyo ntibishoboka ntabwo bishoboka umugore wawe ngomba gusa ku mugore nkatanga nkatanga iniforme yuko azaba asa agomba kuba ameza ati umugore wawe ngira abagiye cyangwa se yarameza ati iyo wajyaga guhitamo wenda ubwo nanagaba wenda ubwo nanacoga wereka tuvuge kera kubera yuko wari ufite washatse inshire byinshi nanjye ibyo mvuga ntubwo wenda nabidohora kuko maze kuba umusaza nyine n'umuruho byinshi nabihuza ariko ngiye mu gutangira gusa kuba ndi umusore ngiye gushaka umugore nari mvuze ko ngomba gushaka umugore wujuje ibi bisabwa bikurikira icya mbere agomba kuba yujuje amashuri atandatu abanza akaba azi kwandika no gusoma no kumenya igifaransa icyongereza cyajyaho akaba arakarusha kuko icyo bigaga ni igifaransa gusa n'icyongereza barakigaga ariko ugasanga cyo batacyitayeho hanyuma icya kabiri yagomba kuba ari umukobwa w'inzobe icya gatatu yagomba kuba afite uburebure bwa metero na santimetero 60 icya kane yagombaga kuba ari umuntu uzi ubwenge ugomba kubaza ikibazo akagusubiza ikimeze akaguha igisubizo kijyanye n'ibyo wamubajije atari bwibeshye ngo agusubize ibindi kuko nibo benshi njya mbona bameze bacyo basubiza ibyo utababajije hanyuma icya gatanu yagombaga kuba ari umuntu witonda yagombaga kuba ari umuntu uzi icyubahiro agomba kunyubahisha naba mpari cyangwa naba ntahari nagiye muri mifiyo yego ngera abagiye yagomba kuba yujuje yaba atabifite akaba ntashobora kumwakira ukaba udashaka kumwakira kuvuga ko utize wari kubwirwa n'iki ko azi igifaransa igifaransa se igifaransa kubera kugendagenda mu bintu by'intuza by'umuhanda nk'ibyo ngibyo byongera mu misozi ya kure cyane nagiye nkiganira n'abantu ku buryo rwose twicaye gake igifaransa gike nta gifaransa cy'ibintu ubu ngubu umwana uhano usibye ko numva mu mashuri basigaye bakigisha bigeze kure cyane ku mwaka wa gatandatu umwana hano igihe cyose mba ari kumwigisha uburyo agomba kumenya inka mu gifaransa uburyo agomba kumenya ihene mu gifaransa uburyo agomba kumenya urutoki mu gifaransa uburyo agomba kumenya ibishyimbo amasaka nta na kimwe ibintu byinshi ku gifaransa ngira abagiye nyemera noneho ku buryo mu minsi iri imbere nshobora kuzagura igitabo cy'ibihumbi nka bitandatu hanyuma umwana wa hano akajya tukajya yiga igifaransa ahubwo ndetse mbasha kujya imwigi akajya asoma ibintu nka bimwe nka mwigisha uburyo agomba kubiha agaciro ukabifata ku gifaransa ni ikintu nagiye nkunda cyane kwegerana n'abantu bari bakizi yego nyemera noneho madamu wawe wenda nubwo yitabarukiye imana imuhe iruhuko ridashira nk'icyo kizamini wamuhaye kugira ngo umenye ko azi igifaransa kugira ngo umwemere uvuge uti uyu muntu koko azi igifaransa wenda yari inzobe ndabyumva nabwo uraza kutubwira uburyo wamenyemo ko ari inzobe kandi ufite ubumuga bwo kutabona ariko wenda hera kuri icyo gifaransa wibwiye n'iki ko azi igifaransa ku buryo byatumye umwemera we yagize amahirwe yagize amahirwe nza kumwemera n'ayo mashuri atandatu atayujuje kuko nari inshuti y'iwabo n'abadata bari inshuti zabo noneho rero ntangiranye n'iby'ubuhanzi ntangiye kugera kuri radiyo rwanda bwa mbere bumvise indirimbo yanyuze kuri radiyo bavuga ati indirimbo niyangira abagenga hanyuma abakobwa baje kuntumira ari batatu bati uzaze kutuganirira ndagenda njyayo kuko ubundi abakobwa mbere y'ibyo narabaziraga narababonaga nk'abakubita nkinisha nk'abakubita mvuga nti ngo barimo kunsungera yuko ntareba hanyuma rero ubwo nabonye bantumiye ndagenda ndababada ntari ku bundi kumwihaye kuntumira ngo ninze kubacurangira mbaganirire kandi rimwe na rimwe ku muzi ko ntakunda abakobwa ibi mwabitekereje mute bati natwe twabonye
ugikunda guhura n'abakobwa ukabakubita buri gihe ugiye ku muhanda kugaseke bati niyo mpamvu twagutumiye kugira ngo tuganire tukubaze impamvu tukubaze icyo wangira abakobwa icyo mbangira nuko manzi ko mukeneye kunsinyagurira nti nakwishyira mu byo kubakunda kandi mwe mudateze kunkunda bati ni kubera icyo tutagukunda kandi uri umuntu nkatwe nuko muzi ko ntareba none twebwe n'udukunda ukadukunda tureba tukadukugira ikibazo nk'icyo cyawe wagize tuzaba tubaye abanzi bawe kuri icyo kibazo kizaba kije kigamwe n'imana nitwe tuzaba twagihamagaye ubwo se kutareba kwawe niwe wabihamagaye numvise uwo mukobwa mbwiye ikintu kimwe nahise numva ibyo bintu avuze numva bikuye mu bwenge bukomeye n'iby'igifaransa siniriwe mbumaza uretse ku byo nari mbizi ko ari inzobe nyine mbese n'uburebure bwe nari mbuzi kuko nari ngabwe muzi rwose urumva ko mubwira ngo iwabo bari twari barasangiraga ese hari ubizi ati nyirabageye ubuyobe bwari ubuzi ute ubuyobe bwe nari mbuzi nkurikije amabyiruka y'umwana twariranywe uko yavutse ubu tutariranywe mba ngomba kumutumaho abantu bagomba kumukoraho ivaruwasi n'inshuti zanjye zikaze ariko ubu tutiranye urumva ko amabyiruka ye n'amateka yose urumva ko banyazi kuva mu bwana bwe kubera ko we niba umwana yavutse mu rugo se abantu bakaba batangiye kuvuga bati umwana yavutse ari igituku cyangwa se arimo kugenda yirabura b'igikara urumva ko ibyo biba bizarinda igihe tuzarindagirira mu bukumi nta bindi nongeye kwiga nkurikirana nk'ubu ngubu mfata umwanya wo kujya gutembera mu rutoki mubyo ari igitoki aho nawe utema amazi yewe n'uwo ntateye akaba ari umwenda ari nk'umurima umuntu yampaye cyangwa umubyeyi yampaye mba nzi umubyari w'inyamunyahuri nshobora kujya kutemamo igitoki ntagombye kwirirwa mbaza umwana nshobora kugira umwanya njya gukora kujya gufata imibyare nkayisuzuma kugira ngo numve umubyare wannye igitoki niba zaba barakirye narabimenye ko umubyare wari ufite igitoki nawe bakaba baragitwaye hanyuma igitoki ubwo mba nzi amezi gikomerera nkayabara mu bwenge bwanjye n'ubwo buryo rero n'umukobwa ntagomba urumva ko ntacyo namubajije cyo kubera ko numvise ambwiye amagambo y'ubwenge yari igifaransa ntacyo namubajije ari cyongereza ntacyo namubajije uburebure bwe nari mbuzi ibyo byumvikana n'ishusho ye hanyuma buriya ngira ngo byumvise ari wowe namenyekaniye ku ndirimbo ya mukarukundo umukobwa muri abo batatu nakubwira na mukarukundo yari arimo ndetse mu by'ukuri akaba ari we nashakaga uretse ko nagiye kumva numva undi musore w'ingangare kuko namushakaga ntareba abareba barantanze kubibona kera numva nyine umutebuzi yatebuye mukarukundo waramuririmbye baranamwitwarira ngo nahise natakuwo ngo hanyuma mvuga nti ubwo mumbwira ibyo ngibyo ndumva namwe mufite urukundo kuko bati turarufite nyine ntisi kumva mbakunda namwe muranyemerera ko tugirana urukundo hanyuma ati ntabwo twabikwemerera kandi turi batatu nkuko ati mbikwemereye kandi atari igihe washakaga byaguteranya byanteranya n'abagenzi banjye akaba ubwo mugenzi wanjye akwemerera kandi atari we washakaga njyewe bati uwo ushaka uzakoresha ibanga nubwo utazi kwandika shaka umuntu wize yamwandikira agapapuro hanyuma umubwire ko ari we muri twebwe uzumva wahisemo azaguha igisubizo ati naho twebwe none ahangaha twese turagukunda ariko ntabwo tuzi uwo ukeneye kuzabana nawe yego radiyo ishingiro ijwi rya rubanda muri rubanda